fomo prendo chanano attention onana kurano ke moso urarangarara kwica onana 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 babiri batatu bane batanu barindwi munani 10 20 mirongo ine iso ikarita y'umutuku serestara izamura yereka Marte arabwira ati nundi munsi we tumenye gukira neza nk'abapro ikarita itukura kuri twizemana Marte Fabrice onana robye umuntu wa mbere arabu wa kabiri arasambagazari arashwambagura abantu hariya baterekasi nk'igihumbi Marte Fabrice avuga ati wa munyakameroni we ntuzasanga iwacu ngo uze kunsuzugura hano aramukandagira muterekasi hanyuma nta kintu umusifuzi akoze Celestin ahita azamura ikarita y'umutuku kuri Marte Celestin Celestin karita y'umutuku rwose ayizamura amashusho neba ya Magic Sport TV televiziyo India RBA amashusho neba hano kabisa mese n'uwahererezwa n'abavandimwe guturuka hariya muri Obivan ba Lakinzeimana n'aba director Gustave ambwira bati ukora isesengura ariko wa muntu yabanje kunyuzamo amaso aha Marte yashatse gukuraho umupira akandagira Onana ariko ntiyamuhamije mu ivi. Onana yasunitse baro Marte ashaka gukuraho baro ariko ibyago bye ntiyafasha ntiyakora kuri baro akora mu ivi rya Onana niyo mpamvu akoze kribitre zimeze kuri akigaragura. Celestin rero umutuku arebye cyane ntarebye action arebye cyane reaction kabisa sindire mu byumvise nibyo nibyo arebye reaction ya Onana uburyo yigaraguye akazenguruka akikaraga ka aravuga umuntu aravuze ngo arabanza mukanagera useke arayiciye ahita akora inyuma akoramo umutuku kuko ntabwo ari ibintu ubona kabisa ahise akora vava si decision yafashe vava abanje kureba kuri Onana ariko ubwo byarangiye ni kufra ifite amafaranga ifite ubukire ifite ubukungu yakuye ko ari ekipe yangana na APR ubundi ariko nyine ni polisi ubona nimba bipfira muri administration kuko abakinnyi umukinnyi ku mukinnyi ni abahanga ahubwo tukibaza bipfira ikaza ikagaraguzwa hagati na reyo iri gukina ishafu ikipe ya kabiri ubona ko ari ibintu ni ibintu bibabaza n'abapolisi mu by'ukuri bazajya bicara bigaye kuko ni ikipe rwose ubwo uravuga ariko mu bijyanye nyine ni ikipe gusa ikipe yabo bashakishe n'uburyo ikipe yo buriya zigahangana na APR nk'amakipe afite amafaranga cyokora kijyanye nabyo n'amikoro arimo ni menshi ubwo nabwo ni ukureba kwa mugane byahuzwa na resilita zo mu kibuga arakoze rero Shema Bob n'umunyamakuru Kumanzi n'imikino igiye itandukanye ubwo rero igice cya kabiri hano kikaba kigiye gutangira hagati ya Police FC ndetse na Rayon Sports mbibutse ko igice cya mbere cyarangiye amakipe yombi anganya igitego kimwe kuri kimwe igitego cyatsinzwe na Police niyo yafunguye amazamu gitsindwa na Rutanga wanakinnye muri Rayon Sports hanyuma ku ruhande rwa Police baza kwishyurirwa rwa Rayon Sports baza kwishyurirwa na Rudasingwa Prince ubu rero bakaba bagarutse mu gice cya kabiri reka turebe uko kiza kuba kirangira ikaze Axel ndetse n'abakunzi ba Radio Rwanda Rayon Sports Police kimwe kimwe dutangiye igice cya kabiri asansana rigari akaba ari uko rero bemeze iminota 45 igice cya kabiri biraza kugenda gute amatsiko ni menshi cyane kabisa ku mpande zombi Rayon Sports nayo babwiye ko kabisa ibereye ku mwanya wayo wa gatatu n'amanota 41 mu gihe kipe ya Police iri ku mwanya wa gatandatu n'amanota 35 ari zamukira Dinjeke atasiyo Prince na Dinjeke shot ariko Dinjeke umupira utera hanze aragerageje uburyo MD5 aramuserebeka Faustin ahita aryama hasi ashobora kuba babaye Usengimana Faustin kapitani wa kipe ya Police Usengimana Faustin umukino wa gasogatura cyane rero
ikindi nakubwira nuko nuko derby ya Kariakoo yamaze gutangira tayari Kariakoo derby kabisa international hey. Manula Kapombe Onyango Kude Kanute Chris Mugalu Clautas Tota Chama Morrison Bennett hey, hey, hey. Yala yala Doremache Doremache Tiara Wabitama Mnieto Halita Ucho Saidoni Basangiza Faisal Salum Fisto Mayele Arafumu Unuhano Tu Kawaruko Emeserero Yoni Macho Simba na Yanga Nayo tayari yamaze kuba itangira kabisa mukanya ashize minota icyende tangiye cyo kompira ku rwego buryo attention yabivuze hose attention Zidane aterompira muri muri gonga rubutwereza cyane ndashimira Antoine Dominique arefunga Muhajil araurenza Clement pira no kurengo rwa ikipe ya police arurengo rafafa Muhajil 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 cenga sizimwa makoze Passa qua Zidane. Si rompe la qua Somana Abuba. Abuba Somana. Attention Rutanga Kronge o mostra l'equipe a police. Rutanga. Ah Swissi Nyuma. Attention Abuba. Ti rompe la moria moria chana. Shachi Shamuaji. Konga no mutkone za chana. Mujanama. Pira Raura Nzano Kronge o organi equipe a police. No mundi. Mujanama Fidel. Kapsa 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 kapsa. Ah, Kabaruko, Irino. Gifashe, gifashe. Attention, Araurengura Oze, Gonga Kumutke Machi, Eriko. Arago Baka Klema, passa qua Master. Master, Mpira qua Mujana, Mafidere, qua Nguyo, Mostra qua Equipe, Arion Sport. Mujana, Mpira, Mure, Mure, Chana, Chach, Kisha, DJ, Kariko. Koroneza Chane, Arautaka, Zarutkwa, Arapense. Passa Piero, Nobleze. Passa qua Maxime, Hindrichi, Vuka, qua Nguyo, Burio. Maxime Sekamana, attenzione, Prince Mpira, Autera Hansen, Autera Kemeza, Murilins Gunabakame, Aya, Onana Arikwishusha, Moire Keve Arikwishusha, Musa Eseno Arikwishusha, Iranzi Jean-Claude Arikwishusha, Cavalero, Aribi Hanyaskwa, e hey, Polisi Kavisa Italia Kare. Bavuga ngo kurya ni kare. Ita professeur giteka imitego Axel nimaza gusimbuza abakinyi. Biraza kugorana. Mutanirindwi gusa nabona Papi Somana naye kurundi rwande. Ari kwitoza hariya. Kurane rwa police. Obita Frank Notar. Na passa umutoza Rayon Sport. Kanze kugenda baganira ari na Kongarambe. Ajya kubwira Patsati. Wirenga icyo bita zone technique cyangwa aho wemererwa n'amategeko kuba batoreza tinyabone kuramenye wikomeza kujya kure Karambe msifuzi kabisa eh uhanganye na pasari kukomeza kumubwira ati coach coach ati tuza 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 kona ikipe ya polisiano Kona ikipe ya polisani ya utegwa na Muhajir Obita papa Aksa Muhajir mkoga yutu kwa ineza bghita Aksa Obita Muhajiri Rayoni ngo imeze mite kwi mshaka ngo hasi kubura hijuru Rayoni ngo nashaka Muhajiri rwose Mzee murenzi wa mwumbisha mzee nzi Awatana mwari muru yu mwajindamu Awa anumwe mutamu itangaza makuru Aka kazi ni koroshye. Ora n'umuntu akubwira ati ni nje umwambika yarabinyibwiriye naho azajya wa muntu. Aka nabwo andi mambo kandi ukumva nizo. Ati umuntu afite umuryango. Kabisa. Ati nawo zireho sport uburyo ihemba. Ati police irashaka kumukubita amafaranga. Miliyoni 15 ku myaka 2 nkazajya muhemba miliyoni kamuhereza. Inzu yo guturamo ati kandi yonzo bazayibaraga cyo ku 300. Kandi Muhajiri yarubatse atubwo ngubwo azajya yemba miliyoni 1,000,000 kusarera ari miliyoni ati bamwemereye ubwishingizi bw'umuryango wose ati kandi nk'umuntu ufite umwana mutoya muri ino myaka urabiza abana uburyo
bagenda barwara wenda sometimes kuko baba bakiri bato ati indwara za hato na hato nubwo nta wabyifuriza umwana wundi cyangwa se ariko ni ibintu bibaho ati rero ati bavandimwe be bari muri twa depute aramwaga turamenye ibintu bya ryo bire ayo naye abatara mu bibereye hari ya kumuhanda kuvuga ati ngewe ndamuzi turirirwana nini nshuti yanjye kukurushaho uri umunyamakuru cyane kabisa ari guceka DJ ka Chirata Dinjaka Mael Mael Dinjaka Rati Gitarra Chitaratwa Sigarana Numuzama Ribabiri Wendo Munavaga Terari Mangra Fermenijo Ariko Kanda Shuaraga Guchanga Kavatara Mizamo Shatsa Kutaka Piranga Chisamane Umuzamo Akame Ari bumbabumbu mupira ukuramo neza cyane abafana hano bari bahagurutse barayo ni bavuga bati ni cyakabiri ariko mzee wa kazi bakame mwenyewe arabatabara kabisa arabarokora hano amakosa akomeye cyane Zidane Eric yarakoze yizana ishintu by'amakontrole byo gushaka kurusha imbaraga dinje karambwira ati wacu muri Cameroon twatwara ari ibintu utamenye ibyo ari byo umupira ari umwaka shot ari ya plus ariko bakama ukuramo Aya Goko imese rero Eminota 61 Eminota 61 Chebeka pass Onesme Pass Onesme kwa rwe bumoso police bari samukira Subize nyuma Marte ariko Tango pira nabi Olivier to fatira gishweka Marte akira neza cyane kabisa Abana ko yana majire bari mu kibuga Kijyanye no kugeza imipira imbere biba byoroshye cyane kuri police n'abakinnyi babiri b'abahanga. Ahubwo rero kanya rahaye imagine umupira ari kuba muremure cyane. Eka turebe. Batoroshye na gatoya. Matoroshye na gatoya Axel. Arotuntu se twa tugenda ducaracara. Niko. Aba nabo bifuza kugenda bamenya mu buzima busanzwe. Ngo harimo. Ngo abasifuzi barimo ishimwe Claude Cyucyuri bwirizano nati nabandi. Bari bagenwa gusifura umukino wa 10 na Etincelles babuze ku kibuga mu gihe amasaha y'umukino yari yageze. Abasifuze. Nka yanjye. Ngo bahageze batinze. Kabisa. Ubwo bageze mpamvu wende. Saba bagenda ahantu hose bakaburira rimwe. Shaka gusanga wenda nk'imodoka bagiyemo. Yageze wenda ikibazo. Cyo nibyo ntekereza ariko sibyo. Kona agashya kumba basifuzi bose bakererwa buryo umwe byakunda cyangwa se babiri ariko bose gukererwa rimwe niba byoroshye eh ubitabwirizano na ti international ari na Kora Sport yiti amagara babiri muri babandi bane bishushaga ubita muri Kevin shaka umwite runi ndetse no ubita Andre Esombe Onana Paksaba bwati ngambare kabisa imyambaro iyo mukino muvemo yo kwishyushya ubundi matereke mu kibuga police muitsinde ndabona itsindika haje kongera imbaraga mu busatirizi rero uziko hariya kuri stade kirenga aha hari ishorongi hari ishorongi ya peri ikorera company imyitozo n'ibice byose. Ari nkuru y'umuseke mbona ivuga yuko amafaranga karere ka Rulindo kari katanze kugira ngo bashyire bira bikorwa remezo bigiye bitandukanye. Binyuza muri ministeri y'ingabo ari naho APR barizwa. Bivuga ko APR ngo yaba yarabasubije miliyari na miliyoni 500. Kugira ngo hatware Burundi miliyari na miliyoni 500 ubwo Minadefu yishyuye akarere ka Rulindo none akarere ubwo kazashaka kwishyura amashuri na amini kubaka amashuri ko hari amashuri yari ahari ni nabyo bikorwa remezo bikomeye byari bihari wenda ibindi n'ubwo butaka bw'akarere ubwo bakoreye igena agaciro hanyuma biba ngombwa yuko bugurwa na Minadefu kugira ngo ikipe yinga bose igihugu ibone
icumbi banaguze hotel ihari hariya nta kindi gikorerwamo wenda abantu atuma ngo ni hotel inyenyere shano wenda ngo ni nikitangaza ariko ngena rahasuye nahantu heza ahantu abakinyi barira ahantu abakinyi baryama ahantu ashobora kubona sale bareberamo umupira ahantu ashobora kubona aho basengera ahantu ashobora kubona aho bakinira imikino nka za biari za ping pong n'utundi tuntu nk'utwo hari ibyumba byabo byaho byabugenewe ahantu abakinnyi bashobora kubona axel aho bakorera gym harimo aho barira kama cafeteria harimo amadusha ameze neza kiherera ibintu byose bimeze neza ubuvuga ngo bagiye gukorotira uriya musozi wose nahari aho batari amashuri iruhande rwa stade ubwo bayakureho nyine niriya hotel ya Diana Foss nyiramacibiri byose bahakorotire neza ubundi hari n'amakuru avuga yuko APR abakobwa nishingwa kubera ikintu kimaze igihe kivuga cya Super League kizaza muri Afurika ko nayo ishobora kuzajyanwa nayo ikaba yacumbikirwa aho ngaho gusa iriya stade yitwa ikirenga ngo izabereye APR FC yonyine byararangiye kuko uwo bita Meya Kayiranga Emmanuel Meya wa Rulindo yavuze ko tayari biriya bintu byabavuye mu maboko mu mwaka w'2020 ati rwose nibwo turi na kabiri nibwo inkuru turi kuzimenya nibwo Kayizari twamuhaye ibye umugani wa diri tipe Rayon Sports simbuza hano rigani cyane rudasiba ahereza umwanya Andre Someonana karabaye Andre Someonana na Dinje kubwo bagiye gusatira ari babiri namwe mu byumve ngiye kwivangura n'ibikara hano munota 21 gice cya kabiri amunota 21 n'ibiri gice cya kabiri ari nako mwirikeve captain cyangwa se runini ushaka umwiturutyo akaba yinjiye mu kibuga asimbuye Piero Eke Masare bivuga yuko rero Rayon Sports ubusatirizi bubaye ubundi mw'abantu umwe ahubwo rero amugari wa Axel inzobere kazigira zivangure n'ibikara yatare kabisa nutare isura nabwira Foster TV irakomeye onana yaje nyaboneka muramenye muhagarare neza si bya bindi bya Rudasingwa muramenye mube maso ko fakipe ya Rayon Sports ikosaba kuri Kevin ikosaba kuri Kevin muhire runi toto gikondo reka turebe ku fra master ayipasa kwa Clement reka turebe Clement reka turebe pasa kubona na control extravaganza pasa kwa rwimoso kwa mujyanama arayikaraga Gonga Fosse Dinjeke Attenzione Rawirengereza Urarenga No gutereka imbere zambu y'abakame nibyo Zuba ryinshi kabisa hano kuri Stade Jean de Kigali Nyamirambo Kigali rwose ishushi akisere Kabisa Wana ko izuba ryatse mbona hari nafite imitaka Mu bafana si myinshi ariko Hara bamwe babitekereje ikirere gisigaye cyihindagura. Abanye muri no minsi meto yabwiye abantu iti imvura yo iraza kuba nyinshi. Ubwo rero bitagutungurire araka yagirizwa mu kanya. Mu masaha 10 saa 11 ukabona. Masaha 11 gukira manutse igwe yari nyinshi. Sebya ku kirere. Icyo ariko ngiye nicyo nkunda buriya. Kirere kimeze gifya. Cyangwa se kirere kiriya cya mu gitondo cya kirere cya mu gitondo cya kabeho kadakabije kadatuma wifubika ariko kandi kadatuma wumva ukonje ukaba wagenda wiyambaye nk'ishati nta kibazo arakwicondana babiri batatu bane batandatu nanasebya ndagaza bamutereka hasi umutuku ikarita y'umutuku Celestin izamura yereka Marte aramubwira ati n'undi munsi we cyumenye gukira neza nk'abapro ikarita itukura kuri Twizemana Martin Fabrice onana robye umuntu wa mbere aroba uwa kabiri arasamba gasari arashwambagura abantu hariya batereka hasi nk'igihumbi Martin Fabrice aravuga ati wa munyakameroni we ntuzasanga iwacu ngo uze kunsuzugura hano aramukandagira mutereka hasi hanyuma nta kintu musifuza akoze Celestin ahita azamura ikarita y'umutuku kuri Martin
Celeste, Celeste, carità mutukuro se, hai zamura, amashoneva, ya Magic Sport TV, televisione India RBA, amashoneva na kabisa, meseno ererezwa, n'abavandimwe guturukariya muri Obivani bala kinze imana. Naba director Gustave ambwira bati ukore isesengura ariko wa muntu yabanje kunyuza amaso aha Martin yashatse gukuraho umupira akandagira Onana ariko ntiyamuhamije mu ivi. Onana yasunitse baro, Martin ashaka gukuraho baro ariko ibyago bye ntiyafasha, ntiyakora kuri baro, akora mu ivi rya Onana, niyo mpamvu akoze kribitre zimeze kuri akigaragura. Celeste rero umutuku arebye cyane, ntarebye action, arebye cyane reaction kabisa, sindire mu byumvise nibyo nibyo arebye reaction Onana uburyo yigaraguye akazenguruka akikaraga ka gatumuntu rafuze yo rawe atwanza mukanagera useke arayiciye ahita akora inyuma akoramo umutuku kuko nabwo ari ibintu bona kabisa ahisa akora vava si decision yafashe vavuba abanje kureba korona nariko ubwo byarangiye ni kufra kofe yareyo Onana nubonde sho timurukuta ku mutwe wa Foste hanze shimwe mu bintu nakubwira Celestiana sifuye mace yahuje Gicumbi na Police FC Gicumbi banganye kimwe kimwe. Abakinnyi ba Police bishyuye igitego mu minota 10 ya nyuma cya penalty bavuga bati ni ariyo ntitwabyemeraga ariko abarebye wenda ku mashow pira wakoze kuri Zidane icyo gihe kabisa abarebye bivuga ngo bibaye bwa kabiri n'umwe mvonye abakinnyi ba polisi banamurakare cyane. Nuko bavuga bati harimo nako kantu ka mace Gicumbi bavuga ati yaratwibye none na abatende umutuku siyo njyewe ntabwo ndi mu rwego rwabimenya. Namwe muraza kwirebera amashow ya Magic Sport TV, yewe turanashyira ku mbuga nkoranyambaga zacu zi video yaba kuya Rugango Rax kuri Instagram yariyo Rugango Rax official narebaho ndetse no kuyanjye Rugajurigan naho mwaza kurebaho match irangiye video turaziterekaho rwose ubundi namwe ubwo murareba niba byari fair cyangwa bitari fair ariko nyuko mbibonye musifuzi arabatabwe mu mutego wa Onana kuko na karita y'umuhondo Martin yarafite kabisa aye yaba yitaye ku kuri Onana watatse cyane akibagirwa ko umukinnyi nyine agomba gutaka mu gihe ababaye kandi football nje da contact abantu nyine bakoranaho wanakora ku muntu koko akababara sinzi na intention ya Martin yari ukuvuna Onana by'ikarita itukura kuko unareba ni kimwe kimwe nabwo ekipe bayugajije cyane biraho birekilibre bivuga ngo necereza kandi bora ashakaga arayusha Onana agwa muri godio Onana kubabara byo yababaye kabisa ariko Martin ashobora kuba atarafite intention yo kumuvuna ku buryo amumutuku amumuhonda wenda ariko umutuku ubwo nyine niko nabibonye ariko niko nabibonye muri rusange nevyo contra attack ya Rayon bari huto Onana aragenda ngi araguruka umupira kwa Blaise Onana ni igitangaza Onana esombe muri wowe Rayon Sport yiboneye umukinnyi Onana arukoze contre attack asunikira baro Blaise Mungu Amateso Blaise ahereza mu izamu kuko bakame yari arivuyemo aje kujya ngo arebe yuko yakuramo baro umupira bwa metero nke cyane cya santimetero nke ugiye inyuma y'izamu nabone byari bikomeye cyane igitego cyari igitego cya kabiri cya Rayon ariko Blaise umupira nawe abona zamwizamu reka turebe baramusunika Olivier yasohotse muzamu wa Rayon Sport Olivier aramwataka Obito Onesme ariko Olivier ariyaminiye umupira awushyira ku gituza umuzamu wa Rayon Sport w'igitangaza awushyira ku gituza ashaka kumucenga aramusunika
umusifuzi Celestin avuga ati mwakoreye ikosa umuzamu. Mbona bahagurukije, mbona bahagurukije. Patrick Sibomana bamwativa mu byo kwishyushya ngwino kabisa. Munota papire yashaka gusimura mu kanya gatoya. Munota 74 hafi 75 ahubwo tugeze hafi ku munota 30 y'igice cya kabiri. Munota 30 rero nishyura ara basike 15 75 kabisa. Abandi nduru zivuge cyane cyane. Umupira arengura Blaise pase mujyanama baramuhagarika neza cyane. Muhajiri pase kwa Foste shyira pase neza cyane kwa Rutanga Kamotela. Papa Talia atansara Jofte Rutanga kurande rw'ibumoso. Onesime ntabwo araririye, Onesime aragucenga wowe ariko aragoka neza cyane. Isaac Nsengiyumva ekipe neza cyane. Maxime arazamuka mukiranye umurongo wanjye wa kabiri pasa Dinjeke imbere zo muri ya polisi. Attention reka turebe Dinjeke asize umupira. Attention Master Maxime arayipasa kwa Blaise ariko proteja neza cyane Jose. Umupira arenga no kurengurwa n'ikipe ya polisi. Nibyo katurebe rero ekiba muri minota isigaye. Mbabwira ko divayi ikosora, yari divayi iryoshye imeze neza cyane izanwa n'uruganda kabisa rw'abanyarwanda, bakaba bazana rero iyi divayi ikoze mu buki ndetse na tangawizi. Ikaba ifite ubuziranenge butangwa na RSB Rwanda Standard Board, aba afite ikirango cya S-Mark kabisa kuri iki cyo kunywa cyiza cyane. Divayi ikosora ikaba yenzwe mu ubuki ndetse na tangawizi, ikaba iri muri kanete nziza cyane y'ibara ry'icyatsi ndetse n'umweru. Ikaba kabisa itwaritse neza, yaba akambaraje ifunitsemo kaka aluminium kaka kanete. Isho gishwe kakaokoa Onesme turira rekura bomba atomikere kuri gisasu kirimbuzi turitse ikintu kabisa cy'urutami. Umuzamu Olivier kugaragaza ko ari umuzamu ukomeye, vanamo umupira ufite imbaraga upima nka kirotoni nk'igihumbi awukuramo pira wahinduye Muhajiri atawufunze. Uwitwa Onesme kuri pasa sukari ya Muhajiri, my friend rasa rimwe hey. Pira umuzamu akuramo Muhajiri wakoze n'agakorya akiseri akaba arabye umuzamu wari wasohotse yagiye imbere. Olivier Sekari yarangaye ajya imbere gato cyane. Muhajiri aramurobye aratekereje neza bira bintu. Olivier arabikunda, abakinnyi bagiye bamucunga bajya bamutsinda bira bitego cyane. Afite ukuntu aryoherwa izamu akarisiga Muhajiri aramurobye umupira ujya hanze gato. Aya hatari ndize Samuel wicaye hasi umukino bayahagazeho gatoya. Niko bimeze niko bimeze baravuga tuti kabura tuti rena mu gihe bari kuvura ndize Samuel ona ko mutoza natari gutanga inama. Divayi ikosora inywe nywa divayi ikosora kuko mu kuyinywa nagera amahirwe yo gutsindira ibihembo birimo ingofero, imyenda y'ishuri cyangwa imyenda ya siporo, ubona amafaranga wakwishyura umwana ku ishuri cyangwa anakoresha na business utsindire moto yagufasha mu kazi cyangwa se ikanakuversa. Ibyiza byo kunywa divayi ikosora ni byinshi cyane ko ari ikinyobwa cyiza cyenzwe neza gitwaritse neza kandi kiboneka byoroshye. Muragisanga rero aho bacuruza ibyo kunywa hose, ibisembuye n'ibidasembuye, mu mabutike yo muri kansiye, mu tubari dutandukanye ndetse n'aho bacuruza marikeri cyangwa baranguza. Gerayo baze divayi ikosora ukuyinywa ni nako ujya amanyamahirwe kabisa batsindira ibyo bihembo nkubwiye. Hanyuma kandi ntabwo ihenze rwose. Divayi ikosora yinywe ubundi ibintu bigende neza cyane. Attention aya
onana bamukandagira Chevy hariya onana bamukandagira ariko musifuza aravuga ati byo byorere ntabyo ntabyo nabonye yangana Simba kare ya kudabi biracyara busa kubusa mu 40 league kubara hariya Tanzania kabisa Young Africans na Simba busa kubusa ku 40 kare icyo rero umuntu yababwiye kuri uwo mukino aragoka neza cyane Olivier attention amapira kwa Masta gatimu kibuga reyo passe Kevin Muire karaga passe ashakisha onana onana proteja neza cyane ariya onana kuva yinjiramo urabona kose atongiye kuzamuka cyane yayigoye yagoye police defense yayo Wana yuko ari kwicenga bikabije cyane ka turi batasho. Attention! Imbere za murya police birakomeye. Isho! Ti Maxime wikunda cyane nego yiste. Karakana umutoza agomba kuzamubwira kagahindura. Imipira myinshi cyane no kuva kare yakagombye kuba yapasha bagenzi be. Cyane. Muri box arayishotera kandi amashoti ntago adoza neza byivuze ngo yerekeze no mwizamo. Breza mugata ari kuri mu maki wowe byo bintu bihaye. Kuchu tatu pasu rumbo fitimu shwazi mkangu chinduri wenye negute Akawarero Vita jenza neza Kabisa Kufra polisi resporo mkani katoa chani jeko nye nagusimbusa Mufandi mge Jamari Vianne Detsena No mufandi mge Kevin Ishimge Wajie kujama mkani katoa chani kabisa Oweta muvandimwe. Abasore bari kabisa bamaze no gushinga ingo bameze neza. Eh. Oweta muvandimwe no bita. Kevin eh na Esenu. Batatu kabisa. Eh. Muvandimwe Esenu. Blazer sa mukiri mbere zo. Eyo! Chenga agiye gutera umupira Fostram proteja mujyona nayitegura kugira ngo azawutere mwizamo abubara ukubita ujugunya hirya kure ni kona ikipe yareyo aina kora sport kwa rimenduka nebzo nebzo kabisa usa na simbura DJ Kemael minota 81 numwe eseno asimbura DJ K Umugande asimbura umunyakameroni Esenu ma Esenu Musa Esenu Simba Toto wa Jinja chini Uganda Attention attention kukona ekipe rayoni Awetwa mujana manawe yasimbuwe na Ishimwe Kevin Barayizamuro kubita ifunsi bakama ukuramo Gonga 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 kizizamu neza Pira ugaruka kwa Maxime Sekamana wasubiye inyuma Attention Rayon Sport Attention Ishimwe Kevin Atero mpira mure mure Arago kaneza chane oze Omopira Arautera mure mure chane riko Olivier Omopiro renga Olivier Omopiro renga Omopira urarenga Araurengura Maxime Aurengura subiza kumuzamu Jishkweka Olivier Kwizera Toza chipe jugo anuri kingwe Ragaka wagache gache ano avuga ati reka mbense se Carlos Ferrer yice wenyine none uyu munsi ndabona Yacinto Clemente ashaka kwari hejya nawe ari wenyine Cantona ntajya hago kabisa Cantona yicanye yicanye na na Yacinto Clemente Clemente rwose wifitiye ya iPad ye Kora makosa ria, attention, imberezo, we, Clemen Ashati Shagenseno, Rayon Sport imurandi mahirwe y'igitego, ariko se iyi polisi, eh? Kubona ibintu bakina nk'ukabona bitagaragara neza, polisi, polisi ubona ko amagani wawe, abana bati iki gikombe cy'amahoro nacyo nta kizere, banakubara. Barahindagura ama systeme kenshi kandi abakinnyi barahara amazina ubu yumva kumva arakomeye ako wa muntu we mu kibuga ukabona ibintu ntago bimeze neza
Kabisa chomeka pasa ari ariko wapi mpira renga no gutereka imereza mu ryano sporo no gutereka imereza mu ryara yoni rwose eminota imaze kuba mirongo inani hafi nitano monota mirongo inani na gatanu kimwe kimwe na sporo na ekipe ya polisi kimwe kimwe kabisa aya oyo tubaza ngo Liverpool irakina rya Liverpool yakinye kare yatsinze moja kabisa igitego cya Naby Keita de Kong monota 19 arangiye teretsemo ahubwo bwo indi match ikomeye arebyo bita Man City irabimanuka mu kanya ikina n'ikipe yitwa Leeds United ku isaha isa kumi n'ebyiri n'igice kabisa isa kumi n'ebyiri n'igice za mu Rwanda nibyo kona kipera siporo agato etenseri bitatu gicumba ubusa amaye etenseri bitatu gicumba ubusa mu minota 88 isezera rwose Mukura gorira kimwe kimwe. Mukura gorira kimwe kimwe ku minota 90 bariho barasoza. Umutoza Mukura nawe amakuru ahari rwose ngo nokwiseza ari wisoze. Ako ngo itaha ntabwo ahari. Ngo bakurikije imyitwarire ye muri isezo. Amakuru rwose abenshi baravuga ati amakuru avihuye. Ati uburyo atishimiye n'ubuyobozi n'abakinnyi atoza ubwabo bavuga yuko Axel ngo bakora imyitozo bapasanya tushe ebyiri eshatu bati mwe muri hereza ibintu byo gupasanya muri Barcelona timukineje direct mujugunye imbere n'ibyo mushoboye akinnyi bataradusuzugura akatumi n'imiza wajya ngo ntituri abakinnyi bazi umupira bareba rezulita zitameze neza muri iyi minsi bati nyamara kanizo safety yatikwemo hapere na Leo bati rero bati uyu mugabo ntabwo bimeze neza ati kandi n'ubwa mbere aza muri Mukura yakoze neza match zibanza ariko agiye kwa vino imeze nabi mwuko utari mwiza ubwo rero no gutegereza tukareba Tony Hernandez uko ibyo bizagenda kabisa iyo mwaka utazayitoza ariko biragoye akwemo na Etoile dore site mu gikombe cy'amahoro rezulta nyinshi muri iki gihe nizimeze neza ubuyobozi n'abakinnyi urabona ko batishimye ntabwo bizoroha rero hari igihe dushobora kubona habaye impinduka ibyo ni ibivugwa ariko kabisa maca marine na Musanze sinayibukaga aya maca marine na Musanze Adeshola Johnson niwe wasinyiye gorira hanyuma Jibrin atsindira Mukura Attention hotel mpira muremure Clement controle onana ari kumpira arawutakaza Fosto Sengimana gonga kumutwa neza cyane hano arawutwara onana chomeka pass ariko aragokana yose cyane Zidane mpira baruka muri defense ya Rayon Sports Isaac kumutwe aritwara Kevin ariko ari umwiba neza nirushwa eme dekipira neza cyane hano Rayon Sports umupira kurande rw'uburyo vafa yamukiranye murongo nziga kabiri Kevin Shimwe Kevin umupira rwo kwa muhire Kevin ararangara chomeka passe attention aya nama yirwa police mwajiri kurande rw'umoso ariko aragaruka neza cyane Nsengiyumva Isaac attention mwajiri isho tarabamara wawe Maxime kizizamu byeko bimeza mu rya reyo fungo umupira neza cyane hano attention onana kurande rw'umoso urarangara arakwica onana babiri batatu bane batanu barindwi munani cumi makumyabiri mirongo ine isho bakame ariko nanurawuza umupira ni ibintu byawe onana ukweye baro kabisa ku murongo ahangaha abatoza baba bahagaze bari gusimburiza arinjira mu kibuga hagati yumve ngo agarukiye ku murongo ujya mu ruga rw'amahina agenda cenga kura umwe babiri batatu onana imerezo ese no bakamakaokoko wa esenu yarisha umuntu bakame hano kabisa byamugoye ni karita itukura polisi yabonye
amashota ariko attention attention reyo seve shatu mumuno tumwe uyu mugabo wa kamena we nibindi bindi ari jugunya nkagaca mu kirere barakazarura kwemo umupira wonana kwemo umupira breze yakwemo umupira wa SNU pire merechani tatu arambura kabisa imbavu zose barakazajya ikozaho imitwe inoke ayikuramo minuti n'inyongera hano minuti n'inyongera hano kuri stade jo na Kigali Nyamirambo nuko bimeze kabisa ine inyongera kimwe kimwe reyo yabirase ahubwo imbere zamu ryare ariko yatofataneza cyane kwize Olivier reyo yabirase ariko polisi kabisa bakame mu muhe prime ikirenga kuko Rayon Sport akinye n'umuzamu nicyo navuga Rayon Sport akinye n'umuzamu bakame kabisa nicyo navuga ariko babona niyo baza kubanzamo na bahise no polisi ari bubirye polisi rwose ari butsindwa rabana ko bahereye mu gisaka ari bubirye attention na cyangwa biri batatu foranda jya he imbere zo mwe yarariye SNU we passe car pass car pass ona na kureba ona na kabisa nuko za maso reba ona nutandukane n'ibintu byo kurya imboga nushaka uje menya yuko na umbwe yakubera kabisa na maso cyangwa na dodo Andre Wiri international yarajwe mana very proved na very scientifically proved ni kwa gutebya kwacu kabanyamakuru ari kuramureba kabisa maso yabagacya ukabona nta kintu na kimwe cy'uburwayi bw'amaso mbega umwana w'umuhungu z'umupira reba unanureka ibindi byose bakubesha onanara gucengera abantu hano muri polisi akabwa ataki defense yanyu bitaba abantu baradefanda cyangwa n'abataka ni gucenga kubura karyamisha aman yaba yoya yoyo bayewe onana atari ari samukira kafe muhire arayipasa wewe kuyifunga biranga umperogoro kwa Blaise Blaise ashize umpira kwa Master attention reka turebe karaga passa plan rw'uburyo neza cyane kwa Shimwe Kevin attention Rayon Sport yashaka igitego mu minota nyuma arayipasa Kevin ariko kizamu neza cyane bokuraho attention Senyumva Isaac ashize umpira kwa Gishwe ka Olivier reka turebe Gishwe ka Olivier afata umpira Olivier nozivangira Olivier agira ibintu byo gushaka gucenga yavuye mu izamu uyu mutipe rwose ibi bintu byo ntabwo bizoroha yatari natari toza wa nationale nuwitwa Jacinto Clemente avuga ati ntibyoroshye kabisa mu kanya gatoya cyane iminota n'ubongera birangira hindura umupira n'ubundi kwa Ishimwe Kevin Ishimwe Kevin attention master Rayon Sport kwa Kevin passe kwa Onana we barago kwa defense ya polisi byari bikomeye umupira kwa Muhajir Muhajir akizemana passe kwa Onesme arasamuka mu kiranya murongo cyo kabiri Onesme Onesme passe attention reka turebe proteja neza cyane ari umupira no gutereka imbere zamu rya Rayon Sport no gutereka imbere zamu rya Rayon no gutereka imbere zamu rya Rayon aya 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 Marine namusanze full time ubusa kubusa attention ona nareka turebe Chenga passe Clement attention reka turebe Chenga asubiza kwa Blaise attention Blaise umupira kwa Muvandimwe Jean Marie Vianne Muvandimwe je muve umupira kwa Onana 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 racha ufite passe vavua kwa Maxime Sekamana arayizamura bakamara umara ufata neza cyane arakomeza mpira nindwe neza cyane na Maxime bikomeye Rayon Sport ishoje mache muri style kabisa iri hejuru itanga ikizere ko mache yo mu Bugesera izaba imeze neza ubwo mache skritya komanda zombi Rayon Sport izaba yakirwa na Bugesera mu gikombe cy'amahoro mache banza Rayon Sport yatsinze kimwe kubusa hanyuma ekipe ya polisi
Dushimire cyane divayi ikosora dushimire.